abatoya ntibagapfe umva zaza abatoya ntibagapfe ego mama bararenga barashira umva zaza. Reka mbere umutumirwa wanyu ngira ngo mureke tumwubahe niba atwumva ni Bwana James Munyandinda. Mwiriwe neza? Mwiriwe muvandimwe Aloysius Simunga, kandi mbona ko gusuza umuvandimwe Serge Hakorimana na Pascal Manirakiza n'abakunzi ba radio Urumuri. Urakoze cyane kandi turagushimiye kuba uduhaye uyu mugoroba kugira ngo tuganire mu mwanya w'urubyiruko. Narwo rurabikwibwira, ariko rwose natwe kuri radio Urumuri biradushimishije. Reka duhe ikaze Serge Hakorimana. Mwiriwe neza? Mwiriwe Bwana Aloysius Simunga, suhuze umutumirwa wacu James Munyandinda na Bwana Pascal Manirakiza ndetse n'abadukurikiye, ndabasuhuje cyane. Murakoze. Pascal Manirakiza, turagusuhuje. Nanjye ndabasuhuje kandi murakoze cyane, ndabashimiye ko mwambaye umwanya hano kuri radio Urumuri. Suhuje umuvandimwe Serge ndetse n'umutumirwa James Munyandinda. Murakoze. Ikaze uyu mugoroba kuri radio Urumuri kugira ngo mwicare muri cya kirambi muganire ku bibazo bibareba. Nibyo Pascal, urakoze kugira ngo tukubone neza kuko twakubonaga duhereye hano. Byiza ni ukubika telefone yawe cyane kugira ngo nibura tukubone ishusho nini. Murakoze rero, ikaze. Reka mbahe urubuga mutubwire icyo mwaduteguriye kuri uyu mugoroba. Murakoze Bwana Aloysius Simunga, ngira ngo nongere nsuhuza abadukurikiye. Kuri uyu mugoroba twateguriye insanganyamatsiko igira uti ni izihe nama zagirwa urubyiruko rwifuza ko ibintu bihinduka mu Rwanda cyangwa ruri mu mpinduramatwara. Cyane cyane rero bikaba biri amahire kuko twavuze igihe kinini hano ku mpinduramatwara, twifuza uruhare rw'abari n'abategarugori muri iyo mpinduramatwara, uruhare rw'abantu batandukanye, ariko noneho biri amahire twagize umutumirwa kuri njyewe mpamya ko ikintu cyo guharanira ko ibintu byahinduka mu Rwanda cyangwa impinduramatwara kuri we atari ikintu gishya, ahubwo abifitemo uburambe cyangwa abimazemo igihe. Ubwo rero niyo mpamvu nifuje yuko twaganira kuri icyo kintu, tukavuga ati umuntu ibyo ari byo byose, ntago nzi imyaka ye, ariko nzi yuko byanga byakunda yagira inama agira urubyiruko kandi atari kure y'urubyiruko. Niyo mpamvu rero twavuze tuti na mugenzi wanjye Pascal reka tumutumire, ubwo duhora tuvuga impinduramatwara yagenda, ko duhora tuvuga inzira byacamo, ariko turebe ese ibintu tuvuga, ibintu dushaka duharanira, ababigezemo mbere cyangwa abafite uko babyumvishe mbere babibona bate, nizihe nama bagira bagenzi bacu natwe bakarushaho kutugira inama kugira ngo koko umuntu afata umwanzuro, umuntu wagumye ataguza ajya mbere aharanira impinduka mu Rwanda, ariko anafite ubunararibonye bwagiye babinyuramo. Cyane ko wenda namwe hari inama mutugira, ariko ngira ngo umutumirwa turi kumwe no munsi afite agakire gifasha ushobora kutwongereraho. Rero natinze, ngira ngo Bwana Pascal yibwiye abadukurikiye n'umutumirwa yabibwiye, ariko mbere na mbere ndagira ngo mbwire umutumirwa wacu, mbere yuko Pascal afata umwanya atwibwire birambuye mu buryo bwo guharanira ko ibintu byahinduka mu Rwanda mu buzima bwe bwose, igihe yabaye aharanira ko ibintu byahinduka mu Rwanda, yaba mbere ya 1994, yaba n'ubu ngubu
akore nk'icyo nakwita resume cyangwa summary y'ubwo buzima, atwibwira uwo ari we, noneho tugubone kwinjira mu kiganiro cyacu. Ngira ngo Bwana James Munyandinda, umwanya ni uwanyu, mwakibwira abadukurikiye tukarushaho kubasobanukirwa neza cyangwa kubamenya neza mbere y'uko tugira ibyo tuganira birebana n'insanganyamatsiko yacu. Umwanya ni uwanyu, murakoze Bwana James Munyandinda. Okay, murakoze cyane muvandimwe Serge Hakorimana, kandi mwarakoze no kuntekerezaho mukantumira, nanjye biranshimisha. Cyambere ndabonye mbisegureho nisegwe n'abatwumva, ndi buvuge nabi ntabwo ndi buvuge mu ijwi ryanjye risanzwe, mvuga kuvuga nabi mvuga n'umushiha, ndavuga kuvuga nabi mu ijwi mbese tari bwumvikane neza cyane, ngira kubera ko mfite agasebe ku rurimi. So nicyo ngicyo cyo nagira ngo nisegureho. Ku mateka yanjye rero, jewe amazina yanjye yavuze sinyasubiramo, ariko si ukutamera nk'abandi ngo bativuga amazina, nuko wayamvugiye. So icyambere, jewe navukiye mu mahanga, navukiye muri Uganda, mvuka ku babyeyi bahunze muri za 1959. Mbese navukiye mu mahanga nk'uko hari abana bavukiye Gitingi, abana bavukiye Benako, abana barimo kuvukira za Malawi, barimo kuvukira za Zambia n'ahandi. Nanjye ndavuga abana bavuka ku mpunzi z'Abanyarwanda zahunze muri 1994. Muri 1959 hari abana benshi bavukiye hanze muri za Congo, ubwo ndatandukiriye Congo, Burundi, Tanzania n'ahandi, nk'uko byaje kongera bikabona muri 1994. Ari n'amateka mabi y'igihugu cyacu. So mvuka ku babyeyi b'Abatutsi bahunze 1959. Navukiye Uganda, uko nababwiye mbisubiremo, nakuriye Uganda. N'iki gisirikare muri 1991 irangira, nubwo ninjiye cy'inkotanyi, nari muto, nafite imyaka 15. So nuko byagenze n'icyo gisirikare cy'inkotanyi. Nabaye umwe mu barinze Kagame guhera muri 1992. Nashinzwe umutekano wo kurinda Kagame 1994 irangiye, na nyuma y'intambara kugeza mpunze ejo muri za 2008 nubwo nahunze. Nuvuga ngo maze imyaka almost 13 kujya mu mwaka wa 13 mpunze igihugu. So kiza kirimo wenda nishimira kurusha ibindi nuko hari icyo nagize, hari uruhare nagize rufatika nishimira buri gihe mu mpinduramatwara y'igihugu cyacu. Kuko muri make iyo niyo navuga nka background muri yo bwo mbere ya ntuza, mbere y'intambara, nyuma y'intambara, ibindi bikurikiyeho nuko ndi umugabo, ndubatse, no kuvuga ndi umugabo ko ndubatse, umusore, ntabwo ndi ingaragu, umugore n'abana. So ikindi nuko jewe mbarenze mwebwe, ndavuga ariko mwebwe babiri simvuga simpunga ko gendenze imyaka y'urubyiruko. Urumva, mfite imyaka 43 ubungubu. Urumva ko urubyiruko ntabwo nduri kure cyane, narusize gake, nuba murangwa mu ntege by the way mu myaka. So nuko nguko nakwivuga gake, muri background sinashaka kujya muri details cyane. Ibyo nakoze nabyo kandi bifatika ku gihugu cyanjye kuva
kuva n'injye cyangwa kuva mpunze kugeza ubu nabyo ni byinshi, ubwo sinabijya muri detail n'ibirebire. Ibyo maze gukora nzi nshobora kuvuga ni kimwe, bibiri, bitatu, bine biri tangible wenda n'abanyarwanda bazi. Ngira ngo nibyo ngibyo nasubiza muri make kuri icyo ngicyo kucyo kwivuga bitari. Murakoze cyane. Reka duhe umwanya Pascal Manirakiza atangire ikiganiro, agira ibyo ababaza cyangwa asobanuza ku birebana n'insanganyamatsiko yacu. Pascal, ushobora kuvanaho mute kuko voilà. Urakoze cyane muvandimwe James ku twibwira, ndetse n'umuvandimwe Celestin umpaye ijambo. James uravuze uti narahunze, ababyeyi banjye bahunze muri 1959 mpungira muri Uganda nk'umusore nyine ku myaka 15 njya mu gisirikare. Ni ikintu gikomeye. Abandi imyaka 15 baba bari mu mashuri, abandi baba bashakisha, baba bakiri mu rugo. Mu by'ukuri nta bamwe bakiga no mu mashuri abanza, hari abakiga no mu mashuri abanza, zumva ko ukiri umwana mutoya. Rero ni ibintu bikomeye ko umuntu afata icyemezo ngicyo, biba birumvikana arababaye. Kandi ko birumvikana nk'umuntu kujya mu mahanga bafite curiosity cyangwa se afite amashaka yo kuba yataha mu gihugu cye, cyane ko mu mahanga biba bitoroshye. N'ubu turavuga ibibazo by'impunzi muri Malawi n'ahandi hose zifite ibibazo kubimahanga no kubimahanga. Ariko wenda nk'abantu batakuzi cyangwa se abantu badasobanukiwe bashobora kwibaza bati James ko wagiye ku myaka 15 ugatanga ubusore bwawe ukajya ku rugamba, bagenzi bawe bakasiguza mu rugamba ariko rumeze, ukagenda igihugu ukakibona, ndetse ukabona n'unavuga ko nagiye ubonye position nziza mu gisirikare, ko abantu bajya muri garde presidentielle cyangwa se abantu barinda abayobozi bakuru b'igihugu, cyane nk'umuyobozi mukuru w'igihugu. Abantu bahembwa neza mu Rwanda, burya bahembwa neza. Udaherutse bavuga ko bashobora bahembwa umusirikare usanga ashobora kuba yahembwaga muri za 250. Ubwo urumva ugereranije n'abandi bakozi b'i Rwanda bahembwa neza. Umuntu akibaza ati se ko James yarwaniye igihugu cye akakibona, akaba yongera kutubwira ngo ni impunzi, kandi igihugu yarakirwaniye, n'iki James, kubera iki James ari impunzi? Murakoze James. Urakoze muvandimwe Pascal. Ikintu cya mbere ni uko iyo abantu bajya ku rugamba bafite icyo barwanira, ntabwo bagenda ari ukurasa gusa bya bindi nyine byo twagiye dusanga mu ngabo twagiyemo z'inkotanyi. Na mbere yuko tuzinjiramo habaga hariho ibyo bita political program ya RPF zo batubwiye, zari 8, zariyongereye ngira ngo ni 9, zirimo demokarasi, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kwishyura ukizana, guca ubuhunzi, gushyiraho ubumwe mu gihugu. Kuko of course ubumwe ntabwo bwari buhari, kuko ntabavuga ko hariho ubumwe igice kimwe cy'abanyagihugu kitari mu gihugu kiri hanze, nuvuga ko nta bumwe bwari buhari. Ikintu nakubwira kuri kote y'icyo twaharaniye, iyo ni impamvu. Ariko ku yindi mpamvu yindi wenda ntashaka kujya cyane muri detail, kuko ndi kuri radio hano, ndi n'umutangabuhamya mu rukiko, kandi nizera ko Imana izadufashe igihe icyo ari cyo cyose hakabaho ubutabera, tukazajya gukora ibyo twiyemeje muri urwo rukiko. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuga wa mugani w'ikinyarwanda bita ngo tuvuga tuziga. Mbembe yatumye rero mpunga, birimo imikorere mibi ya leta, birimo no kuba barashatse kunkoresha ibintu ntemera. Ibyo of course navuze no mu rukiko, bitari ngombwa yuko najya public ngo mbivuge ku buryo no duhanganye nawe yazabyifashisha mu bundi buryo. Ariko nabwira abantu yuko icyambere nahunze ko icyo twaharaniye kitagezweho. Twabwiraga ibintu byiza cyane, umuntu wese ukunda igihugu cye yaharanira, yahaguruka agaharanira, nkuko n'uwo mashyaka yose ari hanze
ibyo FPR yavuze ko yaharanira nabyo niyo avuga ko aharanira, ariko nta na kimwe FPR niyo yavuze ko yaharanira yigeze ishyira mu bikorwa. Ntabwo FPR yigeze isansibiliza abantu babwira ngo nimunje igisirikare tujye kwica abahutu bo mu majyaruguru, ntabwo yigeze bivuga. Urumva abantu bagiye babye experiencinga bagezeyo, ntabwo yigeze bwira abantu ngo nimunje igisirikare tujye kurasa indege ya Habyarimana, abantu bagiye bayibona bagezeyo. Ntabwo yigeze bwira abantu ngo amarore rwose yabaye mu gihugu cyacu yagizemo uruhare, nta na rimwe yigeze yabwiriza abantu ngo nimuze mutugane kugira ngo tujye kuyakora. Ubyumva? So ibyo byose ni impamvu zatumye abantu bazinukwa RPF, zatumye abantu bazinukwa Kagame n'agatsiko ke ka RPF kari muri RPF. So muri make nibyo navuga uko nahunze kubera yuko nyuma y'urugamba nasanze meze nk'uwakamye ikimasa, ni ukuvuga ngo meze nk'uwavomeye mu rutete. Nicyo ngicyo gihe navuga muri make. Urakoze cyane, ndagushimiye. Ngo Serisi yasubira ijambo. Urakoze cyane Bwana Pascal Manirakiza, ngira ngo umutumirwa wacu atubwiye ikintu gikomeye cyane cy'uburyo yahunze n'uburyo yabonye ko nyuma yibeshye yakamye ikimasa nk'uko abivuze. Ndagira ngo Bwana James Munyandinda mudukundire, ngiye nari mfite amatsiko yo kukubaza ati se hagati y'ibyo wabwirwaga cyangwa RPF yabwiraga abantu n'ibyo wabonaga icyo gihe byari bihuye cyangwa harimo gukuririza ibintu cyangwa gushaka gukoresha politike, gushaka ubutegetsi muri icyo gihe? Ariko nk'uko wari umwana cyangwa nk'uko wari umwana ariko wari ukiri mutoya, uramfasha ugereranye ibyo bintu wabwirwaga icyo gihe byatumye uhaguruka ukavuga ati reka njye kurwana, wenda harimo n'ibyo wabonaga nawe umuntu w'imyaka 15 nubwo wari muto si muto cyane cyane ko yarakuriye no mu buhungiro, noneho ubigereranye ibyo wabwirwaga n'uko bimeze mu Rwanda, utubwire ese iki gihe ari iki gihe waba ufite impamvu zo kurwana cyangwa impamvu zo guhaguruka ukajya guharanira ibyo RPF yakubwiraga byiza bitagezweho? Kuri iki gihe byaba bimeze bitugereranyije n'icyo gihe? Akarimo ntabwo bigereranywa, ntabwo babyeranye, birarenze. Ni ukuvuga ngo kangowe nk'urugero, twabwirwa ko duharanira kugira ngo dutahe tuve mu buhunzi. Icyo ngicyo, iyo ni noble mission, iyo ni mission umuntu wese wakubwira ngo tuve mu buhunzi dutahe, ntamubwira ngo ndanze reka nigumire mu buhunzi. Urumva? Icyo ni ikintu cyiza cyane. Ariko nkubwiye yuko ababyeyi bacu batashyira na kane abasigaye mu Rwanda uyu munsi n'imbarwa. Babyuma n'imbarwa nkuko mbikubwira. Kuko njye kubwira mama kuko papa we yarapfuye, mvuga mama ko papa yarapfuye. Kandi Imana ikomeze mwakire muri ruhuko ridashira, ko niwe wari inshuti yanjye magara mu buzima bwanjye na n'uyu munsi. So mama yarahunze 1959, arongera yahunze kugiye igihugu cyacu nk'ya 1959 yibise mu revolution y'abahutu, ariko ubu yarongera ahunga kuri leta y'abatutsi, koko ari y'abatutsi, y'agatsiko k'abatutsi, si y'abatutsi by the way, y'agatsiko k'abatutsi babaheza nguni. Yarongera ahunga bari mu buhungiro n'abavandimwe banjye. Babyumva? So ndashaka ubwo mvuze kuri mama, simvuze benshi nzi basubiyeyo, basubiye abandi baranicwa, abandi baranyagwa, abandi bakeneshwa. Babyumva? Icyo ni kimwe. Cya kabiri twabwirwa yuko hari misiyo yo guca ubuhunzi burundu. Ubu se twari impunzi muri za 1994 ziri hagati, njyango zarengagaho gake mu 500 niba nibuka neza.
uyu munsi dufite impunzi zahunze cyane na kane zirenga hafi zirenga ibihumbi ijana nako zarengaga ibihumbi ijana kugeza akabagaba hafi miliyoni ubuse ni zingahe hatashye bangahe abatashye bakiri mu Rwanda ni bangahe ko mbizi ko binjiye mu Rwanda basohokera Tanzania bajya Uganda bajya hose ni ukuvuga ngo bariya bagiye gucyura no muri Congo ku ngufu nyonje n'amategeko abenshi bakabikirayo abakiri mu Rwanda umunsi nimbarwa batarishwe barahunze babyumva ariko muri mission ya RPF twaburaga yuko baje bashaka kugira ngo bacubunze burundu impamvu yatumye u Rwanda rugira intambara ibi kuko biri mu sayamatsiko wadusobanuriye uyu munsi yo kugira inama urubyiruko mu mateka yacu impamvu yagiye ituma haba intambara haba muri 60 na kangahe y'inyenzi 63 yari kubera ubuhunzi muri 90 intambara yabayeho ni ukubera ubuhunzi muri 97 iyo bisomwe intambara y'abacengezi ni ukubera ubuhunzi uyu munsi hari intambara y'abantu bitwa FLN ni ukubera ubuhunzi urabona so ni ukuvuga ngo impamvu zari 8 cyagihe urumva muri izo mpamvu zatumaga abantu barwana n'urugero ngiye Rwanda ingero impamvu zitariho icyo kandi uyu munsi zihari impamvu ya mbere ntago hariho impamvu yo kurwanya leta iza ikaduhiga ikadusanga mu buhungiro aho twari turi ngo yicire y'abantu urumva ntago leta yari iriho ya Habyarimana ajya gambuka imipaka ngo ijye Congo ijye Uganda ijye Tanzania ijye kwica abatutsi bari mu makambi y'impunzi babyumva ntago yajyaga yica wenda urubyiruko byumve neza hari abahutu bakonaga na leta Habyarimana bayihunze hari uwitwa Alex Kanyarengwe hari uwitwa Rizinde barahunze na biseru njyango na Rizinde imene barahunze Kanyarengwe yari Tanzania ni hakurya y'u Rwanda ni igihugu kimwe gusa ntabwo yigeze amusanga ngo amwice hari Dar es Salaam Habyarimana yigeze amusanga ngo amwice ariko byagendeye bite ba section ndashonga na Barizinde Kagame yarabisha nabyigamba byagendeye bite bakambanya mwasana na Patrick Karegeya nta utabizi byagendeye bite abanyarwanda bari hanze hano bakomeza kurikiranwa nta utabizi so cyo nshaka kuvuga niki reba Habyarimana yafataga Rizinde inkotanyi zimbohoza mu Ruhengeri muri 1991 ariko zasanze ari muzima atarishwe babyumva so nuvuga ngo imwe mu mpamvu abanyarwanda ituma intambara ibaho ubu ngubu harimo n'impamvu yuko nuvuga ngo kanga urugero iyo ufashe iyo urwana n'injangwe bisanze mu cyumba injangwe ni akantu gato ariko kazi kwirwanaho ni akantu umuntu wese gatinya na buri muntu wese ko nta muntu akaruta ubunini ariko iyo urwana n'injangwe ukanga kwifungura ukarwana udafunguye idirishya idafite aho ihungira murahangana babyumva murahangana kugeza hagati yawe nayo hagize uhunga yanze bikunda babyumva so abanyarwanda ntibafite aho bahungira Kagame bafite aho bahungira FPR barahungira Malawi ikajya muri leta ikakora lobbying kugira ngo birukane impunzi baziteshe umutwe bazihungete babyumva barahungira Mozambique akajyayo gushakayo akajyayo kwa lobbying mutegetsi bwaho kugira ngo impunzi z'abanyarwanda ziteshe umutwe ibi ntabwo Habyarimana yigeze abikora barahungira hirya no hino ku isi Uganda amalista gasohoka n'abajenosideri aba n'aba ring leaders bakubura umuhutu z'ubwenge ukajya ku rutonde babyumva akajya muri UNHCR HCR akayisaba kwikuraho ubuhunzi kugira ngo u Rwanda rubeho ko rufite impunzi abanyarwanda bari hanze
bo kuba recognized nk'abanyagihugu bafite ubuhunzi, babe stress, babeho babundabunda badafite aho baba, leta yabo itabemera ibahiga n'ibihugu barimo bitabemera nk'impunzi. Ni ukuvuga ngo leta nijya kubica ibice nk'uwica mayibobo zidafite aho, zidafite uzizi. Urabyumva? Ibi ntabwo byigeze bibaho ku zindi leta zabanjije leta FPR. So ibi ndabivuga kuko dufite inshingano yo kwigisha urubyiruko rwacu amateka. Ntushobora guhana igihugu cyawe impinduka utazi amateka yacyo. Urabibona? So iyo ni impamvu ikomeye FPR zigira kuko itari iriho. Urabibona? Indi mpamvu yiyongera kuzo FPR yaharaniye yo abantu uyu munsi bavuga bati twebwe iyi ni impamvu nayo duharanira. Nta burenganzira abanyarwanda bafite ku mutungo. Ni ukuvuga ngo ka gatsiko k'abahezanguni, ka gatsiko k'abicanyi ka FPR ntigashaka ko hagira umunyarwanda ukira. Ushinga agasosiyete kawe, ijambere babanje gukora icyo bita monopoly, nibyo bita banking system. Ni ukuvuga ngo amabanki yose n'ay'agatsiko. Iyo katashinze kayifite imigabane, gafite control kuri transaction y'amafaranga ikorwa kuri buri konti ya buri muntu ya buri sosiyete. Mu gihe sosiyete babona ko irimo kunguka, ikora neza, izamuka, baraza bakubwira bati turashaka imigabane kugira ngo ukomeze ukore. Nutayitanga ubwo ngubwo ni akazi kawe. Urabyumva? Bishatse kuvuga iki? Iyo urizise barakunyaga nk'uko babigize kuri Rwigara, cyangwa nk'uko babikoze kuri Bakabuga, nk'uko babikoze kuri bariya ntuza kaje guhakwa aya batwa Rujugiro. Urabyumva? So ibyo nshaka kuvuga hano, impamvu y'ubwisanzure n'ubwigenge ku mutungo bwite w'umuntu ni impamvu abanyarwanda bagomba guhagurukira bagaharanira. Uyu munsi mu gihugu cyacu Kagame ntashaka, Kagame na FPR ntashaka ko abaturage bakira, kuko mu gihe bakize bagira confidence, mu gihe bakize bagira impamvu yo guharanira yo gukunda igihugu cyabo no kwanga imiyoborere mibi, banafite n'ububasha bwo gufasha aho bakikira abariho bose kuko baba bafite amafaranga. Ntashaka ko bakira, ashaka ko baguma ari abakene, akaba ari uwa perezida, akaba ari uwa umukire, akaba ari ufata ibyemezo, akaba ari we uhitamo ugomba gupfa n'ugomba gukira. So impamvu yo kugira autonomy, yo kugira independence mu bukungu ku banyarwanda, iyo mpamvu bimwe na FPR ni impamvu abanyarwanda bagomba guharanira. Impamvu ya gatatu itariri nanone, itariri mu byo RPF yaharaniraga, yiyongera mu bashaka guharanira muhana imino twari uyu munsi. Hari impamvu y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Uburenganzira bw'ikiremwa muntu icyo kwita human rights. Ni ukuvuga ngo dufite icyo bita kuburirwa irengero, dufite icyo twita extrajudicial killing. Ni ukuvuga kurasa abantu amanywa yango. Niyo umunsi turimo kuvugana harashwe imfungwa 5 muri gereza imwe, ntibikiyere ko ndaza kuverifyinga. Urumva? Babarashe imbere y'abantu, iyo bamaze kubarasa bishishe mu itangazamakuru kugira abanyarwanda bose bamenye ko ari abanyarwanda leta yishe, kugira ngo bamenye ko leta ifite uburenganzira bwo kubavutsa ubuzima, bahora ari ibikange. Iyo mubyumve neza, ni terrorism. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda bafite impamvu ya gatatu iyongeraho kurwo guharanira yuko baharanira kuzagira igihugu kibungabunga ubuzima bwabo, aho kubavutsa ubuzima bwabo aho gishaki, aho leta ishakiye. Bakaburirwa irengero, bakayaswa amanywa y'ahango ku mugaragaro, bakanakoresha itangazamakuru kugira ngo bamenyekanishe amurerwa bakoze, kugira ngo bagire abaturage ibikangi. Iri ni iterabwoba, ni inshingano z'abaharanira impinduramatwara kubikora. So impamvu ni nyinshi nasobanura, wenda nabivuze muri make, ziyongera kuzo FPR yaharaniye. Ariko ibi byose biraho, u Rwanda rugize Imana, dukwiye kugira abantu baharanira impinduramatwara bakunda u Rwanda n'abanyarwanda.
kuko impamvu u Rwanda ruri mu kaga uyu munsi ntabwo ari ukubera ko FPR yari ifite political programs 8 mbi, nta n'icyo wazisimbuza, nta n'uwo bazerekaga ngo ahakane kuko zose zari perfect, urabyumva. Ariko izo nizo berekanaga n'ukuboko kumwe imbere ukundi kuboko kuri inyuma. Ni ukuvuga ngo hari political agenda na hidden agenda. Hari agenda bagaragariza buri wese na agenda ihishe, urabibona, agenda politique et agenda caché, urabibona. Agenda caché ntayo bayerekaga kandi ntabwo ari izwi na buri wese, izwi n'agatsiko kabaheza nguni, urabyumva. So uyu munsi tugize amahirwe twagira abantu baprova nibura bagerageza guhana impinduka mu gihugu cyacu bafitiye urukundo abanyarwanda, bafite agenda bemera bahagazeho itari agenda kashe, badafite agenda kashe. Muri make nicyo nabamuze. ngira ngo murakoze cyane Bwana James Munyandinda. Reka mu mwanya Pascal nawe yakomoze ku byo muvuze, agire n'ikindi yababaza, mutubwira ibintu byiza cyane wenda ngenda bigarukaho nyuma. Bwana Pascal, umwanya ni wawe. Urakoze cyane muvandimwe Serese James, yakomeje ku kintu gikomeye cyitwa agenda kashe. Agenda kashe ni ikintu gikomeye cyane kubera ko na agenda ni ikintu muri politiki, ni ikintu gikunda gukoreshwa cyane iyo umuntu afite icyo usanga ari umugambi utazwi. Umugambi utazwi rero ikintu buryo kitazwi aba ari ikintu gikomeye cyane kuko kiba kibitse nyiri ibintu bitazwi cyane. Iyo ari agenda ifite abantu bafite burya RPA wari umutwe wa gisirikare ufite n'imbaraga, byaragaragaye ko wari umaze kugira n'imbaraga ndetse n'ibikoresho bimwe na bimwe nka za misile, ibikoresho biruta bya leta yariho. Wari umutwe wa gisirikare ukomeye cyane, ntabwo ari umuntu usanzwe. Rero ko umuntu yagira agenda kashe, afite abo basore nka ba Munyandinda, afite n'abandi bose, afite ibyo bikoresho bya gisirikare, afite iyo diplomasi, afite izo mbaraga, ni ikintu gikomeye cyane. Ni agenda ishobora gukora ishyano. So rero James, ubu ngubu turi iyi agenda ishobora kuba ari itumye na n'ubu turi hano gutya, Radio Urumuri iri mu buhungiro, nanjye ndi mu buhungiro, nawe uri mu buhungiro. Na agenda ndetse urebye neza ishobora kudusubiza ahantu twavuye, ishobora guhungira gusubiza u Rwanda mu makuba cyane ko iyo ndebye neza, iyo ndebye mbona ni agenda yaragize uruhare mu kaga abanyarwanda bagize. Ngira ngo urabona nka za 70 ubu ngubu bimaze kugaragara ko RPA ariyo yishe Bagatabazi, Babucyana, kandi bari abantu urabona ko bari abantu uriya mwuka wo kwica mu gihugu, kwica abayobozi bakuru b'amashyaka, ndetse yari n'amashyaka ahubwo wasangaga asa naho anashyigikiye ko abari mu nzu bataha, wavuga rumwe na FPR bagapfa, bikitirirwa leta, bikaba ibibazo no haza n'ikindi kibazo kijyanye cyitwa guhanura indege. Aho ndi abana ko RPA, ariko ntibagiye ko hari n'undi ruhare rw'abandi bari muri guverinoma cyangwa se n'abandi n'intiramwe zagize. So noneho urabona indege birahanutse uriya munsi, irahanutse ubwo jenoside iratangira, abanyarwanda baricwa. Abamwe abari mu gihe cyarimo interahamwe zirabamara, zibanda ku Batutsi n'abandi batu bari muri politiki itaravuga rumwe na MRND n'abandi bari mu gihe ingabo za RPA zari zirimo, baricwa karahava ndetse binarakomeza, ngira ngo urabizi. So mu by'ukuri abantu rero uyu munsi baribaza, urabona twirirwa tuvuga tuti jenoside Batutsi yakorewe abanyarwanda, jenoside Batutsi kurikije na leta y'i Kigali, abari hanze batoya ni jenoside yakorewe abanyarwanda, abandi nka Barudasenga bari sekreteri w'ishyaka batoya haba jenoside y'Abatutsi n'iy'Abahutu. Bise wowe nko mu gusesengura kwawe, mu bunyangamugayo bwawe, nk'umuntu wabonye amateka ukabibona, ukareba n'amaso ndetse ukanumva ukanasoma, ubona mu by'ukuri amateka urubyiruko warubwira iki ku bijyanye n'ubwicanyi cyangwa se jenoside abaye muri kiriya gihugu cyacu? Ubwira urubyiruko nk'inshuti yarwo, nk'umuntu urwegereye, nk'umuntu wabonye akanumva, wababwira iki ku mateka yabaye? Bayite ngo iki, bayifate gute, bayitwarimo bateja muri ryayo? Bakoze Pascal, ibyo ni ibintu dusanzwe twigisha Pascal, urabizi nyine kuri radio zitandukanye nawe, ariko
igihe maze n'imyaka njyangaye 12 ndi muri iyo campaign yo kugira ngo mfashe abanyarwanda kumenya ukuri. Ndumva n'ibintu byo kuvuga ngo jenoside y'abahutu, jenoside ki yose yaje kubera yabaho kubera information abantu bagiye barikinga berekana kandi disupportinga nizo n'ubundi abandi basanzwe bazi ariko zishyigikirana babyumva. So icyo nakubwira nuko abanyarwanda ikintu bagomba kwibaza ni ukubera iki jenoside bayita jenoside. Je ntabwo ndi umunyamategeko, nshobora kubisobanura nabi ngiye mu context y'amategeko, ariko abantu bemeza yuko impamvu jenoside yo mu Rwanda nuko nyita byumva cyane, ni nabyo nshyigikira by the way, kwita jenoside nyarwanda ndabyemera cyane kurusha ibindi byose, kuko nemera yuko abatutsi bicwa bakwaga indangamuntu bakanza bakareba ko bagiye kwica abatutsi, ko bagiye kwica umuntu kuri bariyari umututsi. Iyi ni true story, ntabwo ari film. Ibi ndagira ngo urubyiruko rubyumve neza. Abatutsi babakaga indangamuntu, hariho ababaga batanazifite, bakicwa bakurikije amasura yabo, bakuvuga ngo uriya ngo dukurikije ngo tugenekereje ngo ashobora kuba ari umututsi, ndetse benshi bajyaga gusanga bagasanga bisha abahutu kuko baga batarebye mu ndangamuntu. Ariko icya mbere ni bande babicaga, ni bande bakoze jenoside, ni bande bakoze ibikorwa uyu munsi byitwa jenoside. Urabyumva? Icya mbere dufite umutwe w'urubyiruko witwa Interahamwe. Icyo gihe wari umutwe w'urubyiruko ishyaka ryari ku butegetsi. Hari n'urundi rubyiruko rwagiye rubagana rubacengeramo kubera influence rwari rufite, kubera ibikorwa bya brutality bakoraga. Hari urubyiruko rwagiye rubajyamo rutari no mu Nterahamwe, akenshi kugira ngo rudakorerwa ibyo abandi bahutu batemeraga n'intambwe zakoraga ibyo bagiye bakorerwa. Kuko hari abahutu benshi bishwe kubera kutemera kwica abatutsi, hari abahutu benshi bishwe kubera guhisha abatutsi, hari abahutu benshi bishwe kubera kurwana ku batutsi. Abo bicwaga n'Interahamwe. Ariko najya mbaza nibutse urubyiruko rutwumva yuko izo Nterahamwe zarimo abatutsi, abantu babyumve, ntibakababeshye ngo Interahamwe ngo sample gusa ngo bari abahutu b'urubyiruko, ntabwo ari byo. Abantu babyumve neza, harimo abatutsi, hari yewe guhera no kuba ruzikuriye, ariko kuva no kuri structure y'ubuyobozi no ku mabariyeri, kuko ntango ubuhamya, kuko nibona n'Interahamwe ziri muri tije nganira nazo, zakatiwe ndetse zemeye n'ibyaha, bakambwira ngo kabisa twarishe, ngo ariko bakambwira ngo je ntabwo ndi umuhutu, je ndi umututsi. Urumva? Ariko nta kundi nagomba kubigenza kugira ngo nanjye mfite inyo muri society mbashe no kuramira ubuzima bwanjye, kuko hariho kwicwa kw'abatutsi. Urabyumva? Ariko ubwo tuje tubitangaho ubuhamya, kandi si jye wa mbere, sindi n'uwa 10 ngira ngo, yuko muri izo Nterahamwe zazacengeyemo n'abakomando b'inkotanyi boherejweho na Kagame na Kabarebe, batije umurindi ubwo bwicanyi. So icyo nshaka kuvuga hano ni iki? Ni uko mu gihe abatutsi bishwe babanje konfirma ko ari abatutsi. Icyo ni igice kimwe. Icyo cya kabiri, hari abahutu bishwe. Sinshaka kuvuga ibyo mu majyaruguru mbere yuko jenoside itangira, ndavuga exactly igihe cya jenoside, kuko igihe cya jenoside ni naho bahera bita amazina ibyabaye iwacu. Hari bamwe mu ngabo z'inkotanyi, ndavuga abakomando,
bagiye batoranya abaturage mu makambi y'impunzi mu gihugu imbere. Of course urumva ntago abakomando babaga bazi umuhutu uwo ari we n'umututsi. Hari ababerekaga yuko araba urabibona, baga bafite abakadazi, nicyo nshaka kuvuga, baga bafite urabyumva. So bafataga rero abo bahutu bakabashyira ahantu hamwe, bahamagaje nko mu manama bakabica, babaje konfaminga ko ari bo. So hari ikiganiro mperutse kwa na Jude Reva bagikoze mu Cyongereza, nabaye clear, niyo yambaje kuri iki kibazo nk'icyo warumbaje. Ati byabaye mu Rwanda, atubona harabaye genocide y'abatutsi n'abahutu. Ndabwira nti ibyabaye mu Rwanda, urupfu abatutsi bishwemo nirwo rupfu abahutu bishwemo. Urabyumva? Kugira ngo ni ukuvuga ngo iyi niyo mpamvu ikintu twakoze gikomeye nishimira kugeza uyu munsi, ni uguprova, ni ukora research, ni uguha n'abasike batandukanye bagatanga ubwo buhamya bw'uburyo abatutsi bishwe n'uburyo abahutu bishwe. So ikintu cya Tutsi genocide n'ikintu cya Hutu genocide iba byumve neza. Je mvuga genocide nyarwanda, babyumva, kuko je nemera yuko ni genocide nyarwanda, nayo ni inyito je mvuga ko ari y'agateganyo. Abanyarwanda babyumve neza. Kuki inyito y'agateganyo? Nta na rimwe abanyarwanda bari bakora icyo twita public debate ngo abahutu n'abatutsi mu gihugu cyabo bafite ijambo baganire ku marorerwa yabakorewe. Ayo marorerwa yo kwiharirwa n'abanyepolitike ndetse babigizemo uruhare nka Kagame na FPR, ngo abari badetermina inyito y'ubwo bwicanyi uko bugomba kwitwa, nabo bagomba kubwitirirwa, nabo bagomba kubwambura, kubukuramo. Urabyumva? Uyu munsi kambaho urugero, dufite inyito ya genocide, iyo bita ngo genocide yakorewe abatutsi. Iyi nyito ejo bundi mwumvise ko Amerika n'Ubwongereza babyanze, banyuze muri ambassadors zabo muri ONU, bemeza ko ibyabaye mu Rwanda ari genocide y'abanyarwanda, kuko nanjye byemera, kuko hagwemo abahutu n'abatutsi kandi bagiye bazira ubwoko bwabo. Ahubwo ikintu gitangaje ari nacyo mbabwira nti dukeneye ko habaho kwicara abanyarwanda bakaganira ku mateka y'igihugu cyacu mu mahoro. By the way, iyi ni nayo mpamvu yiyongeraho ya kane, abanyarwanda baharanira imirimo y'amatwara bagomba gushyira imbere. Bagomba guharanira ko habaho dialogue y'abanyarwanda ku kibazo cy'amateka yacu n'inyito y'amarorerwa yabaye iwacu kuva muri 90 na nyuma ya 94. Iyo dialogue ikaba yidetermina ibyabaye iwacu ibyo ari byo. Kuko kambaye nk'urugero, mu bishe abatutsi harimo abahutu n'abatutsi, mu bishe abahutu harimo abahutu n'abatutsi. Urumva? So mugende mushake definition ya genocide. Je simbirwa n'umunyamategeko, ariko naganiriye n'abanyamategeko, kandi abanyamategeko hari abanyamategeko bankonvenka ntabyumva. Babyumva? Ibyo wacu jewe iyo abantu bavuze ngo twebwe rwose turumva niba harabaye Tutsi genocide, ubwo natwe habaye na Hutu genocide, je sinshaka gukora objection iyo ari yo yose kuri iyo ngingo. Uti kubera iki? Ni ukuvuga ngo nicyo kimwe niyo makuru umugozi bavuga ngo turakura tujyana kuri genocide Tutsi, kuki abandi batakura bawujyana kuri genocide Hutu. Urumva? Kuko bapfuye kimwe. Genda bababwira abanyarwanda byumve neza, bagize ubwoko bwabo, ariko impamvu barimo guhanira ayo mazina no kuyicungaho bayakura bamwishyira nuko nta public debate kuri iyo issue. Hari agatsiko kadashaka ko ibyo bintu biganirwaho kuko kabigizemo uruhare. Urabyumva? Ntabwo umuntu watangije genocide y'Indege ya Habyarimana ari umushobora guteganya yuko azemera yuko yagize uruhare mu kwica abahutu no kwicisha abatutsi nkana. Urabyumva? So
ejo uyu munsi azahita jenoside tutsi undi ejo azahita na jenoside y'abatwa uko abishatse niko azabikora nabyumva so je niyo mbabwira nti ukuri kw'amateka yacu nyako kuzagaragara umunsi tuzakora national dialogue ifite freedom aho umuntu atavuga ngo umuntu navuga baramukubita igikonjo umuntu sinavuga baramukubita igikonjo so today umuntu akavuga ngo habaye Hutu genocide undi akavuga ngo habaye Tutsi genocide ibi bintu ntabwo bikwiye kugira umuntu umwe bibabaza kuko byaterwa na atmosphere yubatswe n'abantu bagize uruhare bagize muri genocide bari ku butegetsi iyi ni fact nuko bimeze so je muri make nuko nko nabivuga murakoze mama mazahugaraga mutera bazaza Bwana James Munyandinda ngira ngo tugushimire cyane ibisobanuro utanze ndetse tugushimire nk'uko bivuze n'ubuhamya mukomeza mutanga we n'abandi basirikare kugira ngo amateka y'igihugu abemo umucyo kandi tukwihanganishe nk'uko wabivuze mbere ku mubyeyi wawe wabuze ukunda cyane ari papa wawe rero ndagira ngo ngaruke ku kintu kirebana n'inzira ebyiri ubona zishoboka cyangwa zagiye zigeragezwa mu gukemura ikibazo cy'u Rwanda cyangwa mu kuba habaho gushaka ko impinduka mu Rwanda. Bwana James Munyandinda, hari inzira y'amahoro cyangwa ibiganiro nk'uko habayeho amasezerano ya Arusha, hari n'inzira y'intambara ariyo tutabiciye ku ruhande FPR yakomeje, abasirikare barapiye bakomeje, namwe mwari murimo. Ese Bwana James Munyandinda, twarabonye yuko nyuma y'iyo nzira y'intambara habayeho kumeneka amaraso menshi cyane, ari nayo mpamvu FPR ubu ngubu yitwaza ko umuntu wese wayirwanya akoresheje intwaro yaba ashaka kwica abanyarwanda cyangwa guhemukira abanyarwanda. Ndagira ngo umfashe wenda nubwo nazi kiriya nzira y'amahoro yari gutanga cyangwa y'amasezerano ya Arusha, niba nangaruka ari kugira kukuvuze ko nk'uko twabibonye hari ikintu cya agenda kashe, n'ubundi agenda kashe ari gushobora gukoreshwa muri iyo nzira nayo ikagira izindi ngaruka. Ni iki wabwira urubyiruko cyangwa ni ihe nama wabagira mu rwego rwo gushaka impinduramatwara cyangwa gushaka impinduka mu gihugu? Ese ubona ziriya nzira ebyiri, hari inzira y'intambara, hari inzira yo kwicara abantu bakaganira, ubona ko igoranye kuri FPR, igoranye kuri leta ya Kigali, kuri wowe urubyiruko warushishikariza kwitwara gute muri izo nzira zombi? Urakoze Bwana James Munyandinda. Urakoze muvandimwe Celse Hakorimana. Icyo mbaza kuvuga mbere yo gusubiza icyo kibazo nuko mu by'ukuri gena n'ubundi very much optimistic, nemeza yuko nta kintu na kimwe kibi cyari kuba ku gihugu cyacu iyo amasezerano ya Arusha yubahirizwa nk'uko Habyarimana yaramaze kuyasinya. Ndi nyambwira abantu nti nta jenoside tuba twarivurugusemo iyo amasezerano ya Arusha yubahirizwa. Ikindi hari complex, ibikambi bivugaho gake, hari complex aba extremist b'abatutsi bafite na bamwe b'abahutu bafite. Ndavuga extremist, navuga abahezanguni b'abatutsi b'abahutu bose batinya democracy mu byumba. Ariko democracy ifavorizing minority kurusha majority. Ibi ntabwo abantu babizi benshi. N'ubu leta ya Kigali bakubwira ngo impamvu mu byo babeshya abanyarwanda cyane cyane abatutsi ngo abahutu ngo ni benshi, ngo haba democracy ngo batwambura ubutegetsi. Impossible. Byo ntabwo bishoboka. Ibyo byumvisha umuntu w'umuswa utarize utazi ubwenge. Ntabwo bishoboka. Urabibona? Kuko democracy mu gihugu nk'icyacu ntabwo ishobora kubaho nta mategeko yubahiriza. Urugero natanga hano rutari urwakure
kujya i Burundi habayeho kumvikana nk'uko byabaye mu Rwanda muri za 1993 na 4 Imana amaze gusinya amasezerano. Uyu munsi ntushobora kumbwira ngo mu Burundi ngo hategeka abahutu, ntago ari byo. Urabyumva? Nuvuga ngo ubutegetsi busaranganywa n'amategeko. Amategeko akora allocation of power, imyanya igomba kugibwamo n'abahutu, nta muhutu nayegera, nta mututsi yegera. Igomba guterwa abatutsi, nta muhutu yegera. Urabyumva? Bishatse kuvuga yuko iyo amategeko yakoze power sharing, icyo gihe democracy iba smoothly. Nukuvuga ngo nta muntu uvuga ngo nta uzantora ngo kuko ndi umututsi, nta uzantora ngo kuko ndi umuhutu. Ibishoboka ibyo ngibyo wabibwira abantu batabizi. Urabyumva? So ibi ndagira mbibwira abanyarwanda yuko iyo amasezerano Arusha yubahirizwa yereko amahirwe cyane ku bahutu no ku batutsi. Urabibona? So mbwira abanyarwanda yuko kurasa indege ya Habyarimana Kagame werashe agamije kwica amasezerano ya Arusha bwari ubugambanyi yakoreye abahutu n'abatutsi. En general hari abajya bavuga ngo nabari mu gihugu imbere, urumva, bagashaka kugira ngo bagaragaze ko amakuba yaguriye igihugu cyacu ntacyo yatwaye abavandimwe babo bari hanze. Ibi nabyo ndagira ngo abanyarwanda babyumve neza, cyane cyane urubyiruko. Jewe napfushije bashiki banjye 4 muri jenoside. Hari ababyara banjye bacitse ku icumu muri jenoside, n'ubu bahari. N'ejo bundi bashatse gukoreshwa gushinja umunyepolitike w'umuhutu witwa Niyitegeka, we yashatse kwiyamaza na Kagame. Biba ngombwa ko bagira umutima w'ubutware, n'ubu ndabibashimira. Bahunga igihugu. Ariko bagiye kujya guhunga, ibuka yamaze kubakura ku rutonde rw'abagomba kubona udufaranga twose Farije yajyaga ibaka kugira ngo bige. Urabona? So kugamba twase indege byatumye abavandimwe bacu bari mu gihugu imbere bapfa, bicwa muri jenoside benshi. Urabona? Nuvuga ngo bwari ubugambanyi bwakora abanyarwanda en general muri rusange. Urabona? So tujya ku kibazo warumbagije Akorimana, uburyo bw'amahoro n'uburyo bw'imbaraga. Yewe nagize ibyago nkuko nabibabwiye, ninje igisirikare mugena kabaye ndi kwa mama na papa, bugoroba nkiyuhagira amazi ashyushye, bakambikira bakansiga ikimuri, nkabyuka ikimuri n'amavuta y'inka abanyarwanda bajyaga bisiga kubera ubukene, ariko batabasha kuba bagura amavuta aya ngaya asanzwe avuye mu nganda. Urabyumva? Cyo bagusiga ikimuri ukagenda ukaryama, bugacyo ukagira ukajya ku ishuri wambaye agakabutura ukumva yuko mbese uri umuntu. So cyo nshaka kuvuga no niki nuko inzira y'intambara uko byagenda kose igomba kumena amaraso. Musha kwirinda kazana ko muri iyo nzira nta maraso agomba kumeneka abaturage, ariko ntibishoboka. Kuko hano murwaniye muri abasirikare, murwanira mu kirere, murwanira abatuye n'abaturage. Iyo atagize bapfa barahunga. Intambara ituma habaho abapfakazi, intambara ituma habaho imfubyi, intambara ituma habaho ibimuga, abantu bamugara, intambara ituma habaho ubukene, intambara ituma abantu bicwa n'umukeno. Ndaguha urugero, ariko sinshaka kubivuga uko FPR bivuga, kuko ivuga ko ngo abahutu ngo muri Kongo bishwe na Macinya. Sibyo? Bitavuze ko Macinya yabayeho. Abahutu benshi baguye muri Kongo bicwa n'uburwayi butagombaga kubica iyo bataba impunzi. Babyumva? Ariko si ubwo burwayi bwabishe cyane. Uko bapfuye cyane murabizi, abasirikare benshi babitanze mu buhamya, nanjye ndimo, kuko n'igihe wabashije kongera abasirikare batandukanye bagiye batanga ubuhamya. Kuko icyo gihe ntabwo nagize umwaka wo kuba ndi muri Kongo icyo gihe, mbishimira Imana kuba ntari implicated muri ayo marorerwa. Icyo nshaka kuvuga ni cyane,
ndashaka kuvuga yuko inzira y'intambara ari inzira abantu bakoresha bwa nyuma nta yandi mahitamo bafite, urabibona. So ubu turi miliyoni 13 z'abanyarwanda, dufitemo abantu bumva ko igihugu cyacu gishobora gukorwa impinduka ishobora kugerwaho hakoreshejwe imbaraga. Aba bantu ntakagira umuntu ujya hirya ngo avuge ngo ariko se aba nabo abarashaka iki. Mbere yo kubanenga, banza urebe ko inzira y'amahoro ishoboka iwacu. Ngiye kubaha ingero, Pascal niwe ujya ukunda kuzitanga, ujya ukunda gukora research kuba revolutionaries bagiye babaho bakoresheje uburyo butandukanye. Hari umuntu witwa muri 1956 hari aba revolutionaries babiri muri Amerika bazwi bitwaga ba civil rights activists, barimo Martin Luther King no bita Malcolm X. Malcolm X yemeraga yuko impinduka igomba gukorwa hakoreshejwe brutality. Ni ukuvuga ngo yashishikarizaga abaturage kurwanya abazungu, kurwanya abapolisi, kutemera ko, akavuga ngo nimbwa umupolisi yishika kuriya yice, kill it. Umupolisi nawe nakwataka kugwana nawe, aho kugira ngo baze kukwica utege ijosi bakwice, cyangwa se imbwa zikurume bakuzirike bagutware bakunage mu buroko uzaborereye. So wigishaga brutality muri revolution, gukoresha imbaraga ariko mu buryo butari bwa kinyeshyamba, urabyumva. Ariko akajyana ikintu cyari kimeze nka radical, ko yigishaga yuko hariho kuko yakuze mu family yigeze gusenyerwa no gugabwa biteno bitaba aba KKK, Ku Klux Klan, mu myaka ya 1920 batera ababyeyi be. Nawe yakuze amaze gufungurwa, akaza kuba umubwirizwa butumwa, akaza kuba mu revolutionary. Yigishije cyane icyo bita icyo bita ngo ni Nation of Islam, aharanira ko abirabura y'igihugu cyabo muri Amerika, anigisha uburyo abazungu ari inferior kubirabura, ko abirabura batabazungu. Yubaka ikintu cya black supremacy, yubaka ikintu cya supremacy, agaragaza ko abirabura ntaho bahuriye n'abazungu, ko baruta abazungu. Mu gihe Martin Luther King we yagaragaza ko ibibazo abirabura bafite by'ubukene babisangiye n'abazungu. Ibibazo byo kuba exploited, gukoreshwa bagahembwa make, bisangiye n'abazungu. Bituma Martin Luther King aho uburyo bwe bwaje kuganza ubwa Malcolm X, nuko we revolution ye n'abazungu barayitabiriye bashyigikira abirabura kubera approach yakoresheje, kubera ko yagaragaje ko ikibazo abirabura bafite n'abazungu bagifite. Akagaragaza ibibazo abirabura bafite akabishyira ku murongo 1 2 3 4 5, akagaragaza n'ibibazo abazungu bafite akabavugira nabo. Bituma bafatanya, noneho bituma asoza abirabura bahawe uburenganzira bwo gutora muri civil rights zabo, bwo gutora, uburenganzira bwo kugenda amabisi bakicara aho bashatse, uburenganzira butandukanye nka civil rights batari bafite abirabura. Na Malcolm X mbere yuko yicwa muri 1965 ngira ngo na 6, yaramaze kudinonsa yuko atari umuracist, nuvuga ngo adapromotinga black supremacy, ahubwo noneho arimo nawe kwemera yuko n'abazungu hari abafite ibibazo nk'abirabura. Amaze kujya muri approach ya wandi waranaga impinduka mu gihugu amahoro. Noneho kambaho urugero rw'izo approach zakoreshejwe muri Amerika n'urugero rw'u Rwanda uyu munsi. Muri Amerika kwigaragambya byari a constitutional right. Constitutional right nuvuga uburenganzira butangwa n'itegeko nshinga. Martin Luther King Jr. yabashaga kujya mu rusengero akabwiriza, yarangiza agasohokana n'abaturage abirabura n'abazungu bakajya mu myigaragambyo, polisi kabaherekeza. Mu Rwanda ntago byemewe.
ntabwo Victoire Ingabire ashobora gusohoka iwe ngo agende ajye mu rusengero Saint Famille bamuha ijambo abwira abaturage ibibazo biri mu gihugu, abasobanura yuko bafite uburenganzira bwo kwigaragambya kugira ngo leta yumve ikibazo cyabo. Tuvuge ikibazo cyo kwamburwa ubutaka, tuvuge ikibazo cyo kurasa abantu mugenda, kurasa imfungwa, kuri urengero kw'abantu, abwira ngo twigaragambye twamagana ibyo bikorwa. Icyo gihe mu Rwanda apfa kuvuga bimuvuye mu kanwa bahita bamufunga, apfa kuvuga bimuvuye mu kanwa bahita bamuhimbira icyaha. Niko byagendekeye Idamange, abwiye abantu ati itariki ni duhure kuri presidence, akabivuga kuri YouTube byonyine, uyu munsi arafunze. Urabona, bishatse kuvuga yuko umuryango wa peaceful revolution mu Rwanda ntushoboka. Urabona, ntushoboka. Approach ihari ishoboka, kugira ngo ishoboke nabwo isaba yuko nibura abantu bari hanze kubera ikoranabuhanga ridashobora kwimirwa na Kigali uyu munsi, bashobora guhozaho batanga ubutumwa ku baturage bari mu gihugu imbere, babigisha. Revolution nyinshi zagiye zikorwa muri ubwo buryo, za audio zisirikira, tugiye hariho za audio zonyine kuko mubikwa kuri Radio Urumuri. Urumva, abaturage bakamenya yuko bagomba kugira uruhare mu mirimo y'amatwara y'amahoro, ko birashoboka yuko abaturage badashobora kujya mu muhanda bakigaragambya, ariko bashobora kwigaragambiriza aho mu rugo. Urumva, nk'urugero mu buryo bw'amahoro, muri iki gihe Kigali yica ibuze umuntu kwigaragambya, n'amahanga akaba adashobora kubwira Kigali kuko akifitemo inyungu ngo nimureke abantu bigaragambye, nimwandikisha abantu bari mu opposition banyabo, aba nabemerwe gukora openly kandi mubarinde, nimubakoraho turabafatira embargo. Babyumva, mu gihe amahanga leta yari yabikora, hari ibyo Abanyarwanda bashobora kwikorera bo ubwabo. Nk'urugero, abaturage bashobora kwanga kujya mu muganda. Iyo leta ikoresha umuganda mu gihugu cyose, akazi abaturage bakora ndetse amafaranga kugira ngo akorwe ari muri za miliyari. Ni ukuvuga ngo abaturage bavuze ngo ntitujyayo, ntituri bwitabire umuganda. Bivuze iki? Bivuze ko leta ntishobora kugenda ngo ivuge ngo yohereza abasirikare, nta nubwo banabibasha, ngo bajye muri buri rugo bakorera umuturage bamujyana kumufunga. Niyo babajyana kubafunga ntibabona aho babafungira. Urabyumva? Iyo ni igikorwa abaturage bashobora kubwirwa bakacyumvikanaho, kikabagera hari benshi, bakagikora bakakibwirana. Urabyumva? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, abaturage bashobora gufatira embargo leta, agatsiko, cyane na agatsiko, simvuga leta, agatsiko gashobora gufatirwa embargo na rubanda n'abaturage, kuko abaturage ni ba consomateri b'ibikorwa bikorwa n'inganda z'ako gatsiko. Nk'ubu tuzi icyo bita Crystal Venture, bafite investissement muri transport, bafite investissement muri bank, amabank, bafite investissement mu nganda, bafite investissement mu gukora imihanda, bafite uvuga ngo niyo abaturage banze gukonsoma izo serivisi zabo, bakanga uburyo bareka kuzikonsoma, bareka kubika amafaranga yabo muri ayo mabanki. Nuko ayo mafaranga banki afite monopoly, bakirinda kujyana ayo mafaranga yabo, bakirinda kujya muri ayo mamodoka ya leta. Nubwo bafite monopoly, kuvuga ngo ntushobora kuva i Remera ngo ugere mu Kanogo cyangwa ugere mu mujyi uturiye bisi ya societe ya FPR iri muri Crystal Venture. Abanyarwanda ushobora kwibabaza ukagenza ibirenge, niyo babikora icyumweru kimwe izo bisi zigaparika, leta yakumva ijwi ryabo. Ariko mu gihe cyose ubona ko ibakanda, ikagukomeza n'abakamura amafaranga, izakomeza ibakande. Urabibona? Turakuvuga ngo ni ikibazo cyo kwiga abantu bari muri opposition nk'amashyaka, kuko nta shyaka mbamo, cy'Abanyarwanda bacyumve, nta pe ndi independent, byose mwambikwa ku giti cyanjye. So nk'abantu bafite amashyaka bashobora kuidentifia ibikorwa bya leta, bakabyenlistinga, bakabyandika neza, by'agatsiko n'amasosiyete agatsiko gafite imigabane, ntago wabiyoberwa.
bakabibwira abaturage bakabyigisha bakabibigisha ibyo ari byo bakanabigisha uburyo babyitaza ntagire ubyegera. Niba hari ibyexport hano mu Burayi abantu bakamenya yuko bagomba kubwira n'abanyamahanga ntihakagire ubigura, kuko mu gihe babyexport ntibigurwe ntashobora kubyexport ubwa kabiri kuko baza bashaka amafaranga. Iyo bayahabuze bivuze ko badashobora kuhagarura ibicuruzwa byabo, urabibona? So nuvuga ngo ntitugomba gutegereza embargo kariya gatsiko k'abazanguni kagomba gufatirwa n'amahanga. Tubwacu dutangiye twereka amahanga yuko dushobora kugafatira ambargo mbere yuko amahanga agafatira ambargo. Ibintu bishoboka, urumva? So revolution y'amahoro mu gihugu cyacu iracyashoboka ariko irakomeye kuko amahanga yadutereranye. Amahanga adutereranye nibura yakwemera ko ibinyamakuru byigenga bikora bitari bikora mu kwa leta, nibura yakwemera ko amashyaka y'abantu bari serious batavuga rumwe na leta nkaba Deo Mushayidi, nkaba Victor Ingabire, nkaba Ntaganda, yuko ba active bagakora. Amahanga atadutereranye. So mu gihe ateranye nabwo tugomba kwiga uburyo tugomba kwirwanaho n'ubundi ngo akimuhana kazi imvura ihise, urumva? So muri make nicyo nabamvuze. Okay, murakoze bwana James Munyandinda kutubwira yuko ndetse no kubwira urubyiruko yuko ruzagomba gushyira amaboko mu mufuka cyangwa rutagomba kwicara ahubwo rugomba kurushaho kwigisha abaturage ndetse no gushyira imbaraga mu nzira y'amahoro igishoboka. Ngira ngo rwose werekanye nuko inzira y'intambara igira ingaruka nyinshi, ngira ngo ibyo turabigushimira kuko baravuga ngo ijoro riba ruwariraye, intambara warayirwanye kandi ingaruka zayo warazibonye. Reka rero bwana Pascal nyemereye niba hari ikintu wabaza James Munyandinda, ikibazo cya nyuma cyangwa inyunganizi wakomoza ku byo amaze kuvuga mbere yuko aza aho ubutumwa urubyiruko, ndagira ngo bwana Pascal Manirakiza rwose umwanya no wawe. Urakoze. Nibaza ko ibyo nagomba kumubaza byose yabisubije. Icyo nakora no kumushimira kuri uyu mwanya yaduhaye nk'urubyiruko, nanjye nimo ndaruvamo no kurayizinga barumuna bacu bakaza, natwe nyine turimo turarubivamo. No icyo nakora no kumushimira umuvandimwe James ku buzima bwe ndetse no ku buryo bw'umatanga ibitekerezo, kudacika intege. Abandi hari igihe bajya mu ntambara yabona abaye disappointed cyangwa se ibyo yarwaniraga atabigezeho akavuga ati ubu aho bigeze nta kintu nshoboye gukora, ubu nzaba nkeza uwimye, uzaza nzubaha uwo, sinzongera gusubira no gutanga ibitekerezo, ndabiretse. Abategetsi bose ni kimwe. Nkababura kumushimira rero kuri iyo courage yagize, kavuga ati nubwo nkamye ikimasa ariko birashoboka ko haba inyana nkakama amata rero ndamushimiye. So wenda nkabana icyo nakongera kubyo avuze, avukomeje kuri iki cy'inzira y'amahoro. Ngewe nemerera muri revolution kandi nkemera ko umuntu wese yakandamijwe nta mahitamo bafite. Ntekereza ko uburyo bwo kurwana kugira ngo umuntu ave mu bucakara aba yashizwemo cyangwa se mu karengane aba yashizwemo n'uburyo n'ugufunze cyangwa se ni ugucakaza uburyo aguha. Ushoboye aguha uburyo bwo kwigaragambya aguha uburyo bwo kwigaragambya, burya niyo nzira yoroshye buri wese yanyuramo. Ariko hari igihe atagusigira noneho nako kantu ko guhumeka, nta kundi. Ubwo nyine ukoresha icyo ufite, ukoresha intwaro ufite ako kanya, kuko ntabwo wagoma mu bucakara. Iyo umuntu ageze ku rwego atakifite icyo gutakaza, ntacyo gutakaza ubu gifite, uvuga uti ntacyo gutakaza, n'ubundi sindiho, niyo nabwa muri iyi ntambara, niyo nabanjye bayigwamo, n'ubundi ntitiriho, nta kazaza dufite. Aho niho bibera ikibazo. Rero nkavuga nti hari igihe abanyarwanda n'ubundi na leta igomba kumenya ko hari igihe twebwe tuzaba tudafite icyo gutakaza. Umunsi tuzaba tudafite icyo dutakaza rero nta yandi mahitamo, ubwo tuzakoresha imbaraga zose dufite. Reka ngushimire muvandimwe uyoboye ikiganiro ndetse na radiyo Urumuri. Murakoze. Urakoze bwana Pascal. Mbere yuko mu mwanya James Munyandinda kugira ngo aho ubutumwa urubyiruko,
muri rusange. Reka rwose nagenda nahaye ijambo Bwana Simunga udukurikiranira hafi, nawe yagire icyo abwira umutumirwa wacu ndetse n'icyo yakomoza ku by'umutumirwa wacu yatuganirije. Umwanya n'uwanyu Bwana Aloys Simunga. murakoze Bwana Serse, murakoze mwese abakoze iki kiganiro, arakoze umutumirwa ku bitekerezo byinshi birimo n'ibishyashya yagiye atanga aha n'urubyiruko, ndetse n'amasura amashusho atandukanye yagiye yerekanisha ingoma dufite ituyoboye. Byose navuga ngo nta kintu nakongeraho rwose kuko byose bimeze neza, gusa kuko ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bacyita icyana, kandi murabona ko imvi ari uruyenzi. Navuga yuko urubyiruko rukwiye kumva ko rufite inshingano yo gushaka ibisubizo, rufite inshingano yo gushaka inzira. Urubyiruko rwagombye gufatira urugero ku mazi. Amazi ntiyimirwa, uyimirira aha akanyura iburyo, wayimirira iburyo akanyura ibumoso. Niko urubyiruko rwacu rw'u Rwanda rwagombye kugenza, kuko rutabigenje rutyo ntaho rwazagera, rwaba bloke, rwaba nta mizero rwaba rufite. Ibyo rero nkaba numva mu mbabarire yariye akantu kari kajemo. Inzira zose zishoboka, hari igihe inzira yo mu muhanda baba bashyizemo bariyeri. Urubyiruko rugomba kunyura mu gihuru kiri iruhande kirimo amahwa, kigaca inzira. Urubyiruko rugaca iyo nzira rukazenguruka ya bariyeri bashyize mu muhanda wa kaburimbo. Nicyo nakubongereraho, naho ubundi ikiganiro cyanyu rwose kinyunguye byinshi, sinshidikanya ko n'urubyiruko rugenzi rwanyu ruhungukiye byinshi. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Aloys Simunga ku musanzu wanyu mutanze, ku byo mutwongereyeho cyangwa ku byo mutwunguye namwe, kuko burya nk'uko Pascal yabivuze, hari igihe abantu babona yuko nta bundi buryo, bakaba bakora uburyo nakita bwo guharanira impinduramatwara mu buryo bwa violence, ariko atari ukuviyora abaturage, ahubwo ari uguhangana n'urimo kubabuza ubwo burenganzira. Ngira ngo namwe nicyo mukomojeho muri makeya, cy'uko amazi ye atajya kumirwa ahubwo yishakira inzira, kandi urubyiruko rugomba kuba abantu bashaka ibisubizo, rugomba gushaka ibisubizo mu buryo bwose bushoboka. Rwakumirwa iburyo rukajya ibumoso, rwakumirwa ibumoso rukajya iburyo, ndetse no hirya no hino kugira ngo rushake ibisubizo. Bwana James Munyandinda, ntabwo rwose ikintu cy'ubutumwa kijya kibura ku kiganiro cyacu, kandi muri uko gutanga ubutumwa ndagira ngo urabona ko muri iki gihe dufite amateka arimo amahari, kugira ngo iyo tugiye ku mateka y'abahutu n'abatutsi bose n'abanyarwanda, ari kubona ko hajemo inkuta bitewe n'igihugu cyacu cyaciyemo. Abatwa bo ngira ngo kubavuga biba bigoranye, kuko ubona ari nk'aho mu kibazo cy'abanyarwanda basigara inyuma cyane, cyangwa batajya bagaragaramo cyane. Ariko gira ikintu wabwira urubyiruko rushaka guharanira impinduka mu Rwanda, urugira inama, ndetse muri makeya niba hari n'icyo wagaya bamwe mu binjiye muri iyo mpinduramatwara cyangwa mu guharanira impinduka mu Rwanda, cyangwa icyo wabakosoraho, kuko ibyo kubashima byo ni byinshi tuba tubibona. Nacyo uyu ni umwanya mwiza wo kubakebura. Umwanya n'uwanyu Bwana James Munyandinda. Abakozi muvandimwe Sesakurimana na ikipe muri kumwe yose, ndagira ngo urubyiruko yuko ari byiza cyane ko
inzira y'amahoro bazayigerageza bakomeza kugerageza mukora impinduramatwara iwacu, ariko bafite icyo twita green light cyangwa se favor bahawe na leta iri ku butegetsi uyu munsi y'abahezanguni b'abatutsi bari ku butegetsi na Kagame, yuko bashobora no gukoresha imbaraga, babahaye impamvu zirenze izikenewe kugira ngo babe bakoresha n'imbaraga. Abyumva? So ibyo ngibyo ndagiye ko niko navuga ngo turi 13 abanyarwanda bamwe bashobora gushaka gukoresha na urugero rwa Martin Luther King na Malcolm X, umwe yakoreshaga uburyo bw'amahoro ndakoresha uburyo bw'imbaraga, ariko basoza batsinze bajya ku cyo bashakaga. Bishatse kuvuga yuko ngo imungu zimunga kwinshi, ni umugani w'abanyarwanda, imungu zimunga kwinshi, imwe ushobora kumunga mu mahoro indi ikamunga mu buryo bw'igitutu. Urabyumva? Kuko byose icyo bivuze icyo dushyire ku ruhande. Inama nagira urubyiruko ruri hano hanze, rurimo urubyiruko rw'abiyita abahutu n'abatutsi, ko njye bose mbita abantu kandi nkabita abanyarwanda, ndagira ngo basabe ibintu bibiri. Niba bashaka kugira ngo babe successful, bazagere ku ntego zabo. Niba wumva umutima ufitiye urwango ubwoko runaka, va muri revolution, ntashobora kugeraho ufite urwango. Niba wumva umutima wawe ufite urwango uri umututsi uvuga uti jewe ntabwo sinshaka no kuba naho umuntu ari, niba uri umututsi sinshaka kuba naho umututsi ari, uribeshya cyane. Muri iyi field ya revolution, nujya muri revolution, abanyarwanda bazakubonamo ishusho ya FPR, bazakubonamo ishusho y'ubugome, y'ubuyobozi bubi ushobora kugeza ku gihugu cyacu, bubi ndetse wenda bwanaruta n'uburiho uyu munsi. Bivuze yuko niduhana impinduramatwara tubiba urukundo tutabiba urwango. Impamvu tubiba urukundo ni uko turi abakire kuko dufite ukuri. Iyo ufite ukuri ntabwo bisaba ko utekereza inshuro nyinshi kugira ngo uvuge. Bivuze yuko nta mpamvu yo kwibanda ku rukundo mu gihe uzi ko ufite ukuri kw'icyo uharanira. Dushyire imbere urukundo mu byo dukora byose, dushyire imbere ubumwe. Niba turi muri revolution, ndavuga cyane cyane urubyiruko ngo ndimo kugira inama, narebe ko buri munyarwanda wese afite akamaro, yaba uruhinja, yaba umusore, yaba inkumi, yaba umusaza, yaba umukecuru rukuku ugendera ku kabando. Iyo muri revolution umenya ko afite agaciro, afite akamaro, nta ushobora kumukuraho nta rukundo ufite. Uriya mukecuru afungura umweko agakuraho ibiceri akaguha, ukabona icyo kurya. Iyo bafunguye umweko ari benshi, ubasha no kubona inyunganizi mu buryo bundi butandukanye, mu buryo bwa mikoro. Icyo nshaka kuvuga, icyo nshaka kuvuga urubyiruko rero, icya mbere nibagaragare yuko banirinda abitangwa n'abanyepolitike babiba inzangano. Niba ubona umunyapolitike biba inzangano uri urubyiruko, ayo amacakubiri, ugomba kumwibutsa yuko ayo macakubiri nta jenoside yari kuba mu gihugu cyacu, iyo nta macakubiri yari kuba arimo. Nta buhunzi bwari kuba 1959, ko urubyiruko rugomba kumenya amateka yacu. Nta buhunzi bwari kuba 1959 iyo ubwami bwayoboraga igihugu cyacu mu myaka 400, bwari kuba buyoboye neza, bwarayoboye neza, bwaranyumwe mu gihugu, bwaratumye ubutegetsi busaranganywa na community zacu zose. Nta mpamvu ya revolution ya 1959 yari kubaho. Iyo revolution ya 1959 nayo igira urukundo, ikaba revolution sociale, kuko akaga abahutu barimo n'abatutsi niko barimo bose, kandi bazi yuko abategekaga bari of course abatutsi ko bagatsiko, so abatutsi muri rusange. Revolution bati y'abahutu bigaragara ko baharaniye abahutu badaharaniye abanyarwanda muri rusange. Byagize ingaruka ku gihugu cyacu. Sinshaka kujya muri detail byatumye abatutsi bahunga muri 1959. Ya muri 1994 ibi nayo bigura urubyiruko.
nta na rimwe abahutu bari guhunga igihugu cya 1994 iyo revolution ya 1990 yakozwe n'impunzi zari hanze zifatanyije n'abahutu n'abatutsi bari mu gihugu, kuko ntabwo zari zonyine, zashyikiwe n'abahutu n'abatutsi bari mu gihugu, biri evident, birazwi, biri kuri kode. Ntabwo impunzi zari kumeneshwa mu gihugu cyangwa ziri mu 1994 iyo ubuyobozi bwa FPR bwari kuba budafite agenda kashe, iyo bukomeza umurongo bwagaragarizaga abanyepolitiki n'abaturage bari mu gihugu imbere, bwanongera kuri radiyo Muhabura, kubera agenda kashe, kubera urwango ako gatsiko k'abatutsi kari gafite, nibyo byagejeje igihugu cyacu kuri jenoside, byagejeje igihugu cyacu ku macakubiri ariho uyu munsi iyo wahoze uvugaho akora Imana, kuko uyu munsi kuwa 1994 haribukwa abatutsi gusa. Izo twita social benefits zitangwa mu gihugu cyacu, abana b'imfubyi kwiga, gufashwa, abapfakazi gufashwa, ibiti byose zavegagahozo zafarije zifashishijwe n'agatsiko k'abahezanguni ka FPR mu kubiba inzangano, banga gufasha abashyitse ku cyumba b'abahutu, abapfakazi b'abahutu, bizi ko bahari ndetse bahonotse genocide. Iki ni cyo gikomeye mu gihugu cyacu. Ntushobora kumva kakabaro nta rukundo rukurimo, ntushobora kumva ibibazo abahutu bafite nta rukundo rukurimo, ntushobora kumva ibibazo abatutsi bafite nta rukundo rukurimo. Njye nshaka kubwira abantu ni ukuvuga ngo urubyiruko rumenye yuko urukundo ni inkingi ya mwamba y'impinduramatwara nyayo. Icyo ni kimwe. Ikindi kintu cya kabiri nanakivuzaho nacyo, ariko ntabwo natindaho cyane. Urubyiruko nta na kimwe, niyo wagira urukundo kajana, nta na kimwe mushobora kuzagira mu mbe successful mu gihe cyose muri divided, mu gihe cyose mufite amacakubiri, mu gihe cyose mwironda, mu gihe cyose mwiyubatsemo urwikekwe, mu gihe cyose uyu ari umunyanduga uriya akaba umukiga, mu gihe cyose uyu ari umuhutu uriya akaba umututsi, umuhutu uriya akaba umututsi, mu gihe cyose uriya aba ari mugufi uyu akaba muremure, uyu ni umuyisilamu w'umunyagatolika. Izo division, uwo mwanda w'amacakubiri, mu gihe urubyiruko ruzawutsinda ruzarara rutsinze, rubohoje igihugu. Kandi ayo macakubiri babyumve neza, niyo Kagame ashaka yuko ahora mu mitima no mu bwonko bw'abahutu n'abatutsi. Ntacyo bashobora kugeraho batabanje gutsinda uwo mwanzi, uwo muzimu w'amacakubiri, iyo shitani y'amacakubiri. Iyo nicyo ngicyo nabagiraho inama. Murakoze. Najyaho inama urubyiruko. Murakoze cyane Bwana James Munyandinda, nshimire abo twabanye muri iki kiganiro bose bari badukurikiye, ariko kandi nago nk'uko mwatanze ibitekerezo ari ngewe wabasezerera, ngira ngo ufate andi masegonda make usezera bari badukurikiye, none na Pascal akurikire tuze dusoza ikiganiro, dusubize ijambo studio. Umwanya n'uwanyu, mwasezera bari badukurikiye. Bavuga jewe? Umwanya n'uwanyu Bwana James Munyandinda. Murakoze cyane. Mbanje kusezera mwago turi kumwe hano muri studio, mbabwira nti Imana ibane namwe kandi Imana ibamugisha, mukomeze urugamba rw'itangazamakuru rwo kwigisha abaturage uburyo bwo guhindura ubwonko bwabo kugira ngo bajye mu mood yo kugira ngo bakore impinduramatwara, bamenye yuko ntawe uzabakura ku ngoyi nibo bazayikuraho, kandi bamenye yuko ntawe uzarokora igihugu cyabo nibo bazakirokora, kandi bamenye yuko buri muntu afite imbunda mu kuboko kwe yo gukora impinduramatwara anyuze mu myifatire. Si ngombwa ngo ufite Kalashnikov, cyangwa no ufite decision, ndetse irimo no kwibabaza kugira ngo ugere ku cyo ushaka. So nkaba ngira ngo nsezere ku bakunzi ba Radio Urumuri, kandi mboneyo n'akanya ko gushimira urubyiruko rwateze amatwi, bazanaduhe na za commentaire, bazatunenge ko genda umudemokrate genemera kunengo ni demokarasi cyane, bazatunenge abazumva ko hari n'ibitameze neza, bazaduhamagaye tuzabigeye impaka, nta kibazo rwose. So mbasezeho, mugire umugoroba mwiza. Murakoze. Murakoze.
urakoze muvandimwe Sarise ndetse na radiyo urumuri nabwira wenda ko abadukurikiye ndetse no kunakurikira cyane ikiganiro cy'urubyiruko nakagaruka turi kumwe uyu munsi wa gatatu no kuwa gatatu taha muzamuri kumwe nanjye cyangwa se bagenzi banjye ni ibintu tumenyereye ngira ngo nanjye nshobora kugaruka turi kumwe nyine ni mu rugo namwe mwese kandi mwumva mushaka gutanga ibitekerezo mwumva hari icyo mwabwira urubyiruko nikaze ni mu rugo ndashimira na radiyo urumuri yaduhaye umwanya wo kwisanzura murakoze cyane ngira ngo nanjye nshimira abari badukurikiye nshimira radiyo urumuri kandi nkomeze mbwira urubyiruko rugenzi rwanjye nk'uko umutumirwa bitubwiye nitwicumba urukundo muri iyi mpinduramatwara duharanira kugira ngo tuzagire igihugu cya twese kandi igihugu gitanga icyizere. Bwana Simunga ndabashimiye namwe twabonye muri iki kiganiro mwadufashije cyane ubwo ijambo ni ryanyu musubirane ijambo muri studio ikiganiro cyacu nakagaruka ni kuwa gatatu gutaha kandi dukomeza dushimira radiyo urumuri ku musanzu wanyu mutanga murakoze. Ego mama kumure